bakundwa bene data Imana ishimwe kandi ihimbarizwe uyu munsi mwiza yaduhaye ndabinginga ngo nanone twongere dushyire umwete kumva ijambo ry'Imana no kuryitaho no kurizirikana twaravuze ngo kuryumva kurisoma kuribwirwa byose kudufasha bifite byinshi bikora muri twe ariko kurizirikana nicyo gituma ari gumarika dufasha mu bihe byacu byose uyu munsi turasangira Samweli mu mpamba y'umunsi gice cya 20 ngo imidugudu y'ubuhungiro Uwiteka abwira Yosuwa ati bwira Abisiraheli uti mwitoranyirize umudugudu w'ubuhungiro iyo nabategekesheje ururimi rwa Mose kugira ngo gatozi wishe umuntu wese atabyitumye cyangwa atabizi ayihungiremo kandi zajye babera ubuhungiro bwo guhunga umuhozi gatozi uhungiye muri umwe muri iyo midugudu azahagarare ku irembo ry'uwo mudugudu yisobanurira abatware bawo nabo bazahera ko bamwinjiza mu mudugudu bamuha hwaba 7 ngo nuko bitoranyiriza ikadeshi y'igariraya mu gihugu cy'imisozi y'ibunafutari n'i Shekemu mu gihugu cy'imisozi y'ibwefurayimu n'i Kiriyataruba ariyo Heburoni mu gihugu cy'imisozi y'ibuyuda umurongo wa 8 ngo kandi hakurya ya Yorodani burasirazuba bw'i Yeriko batoranyayo ibeseri mu butayu bwo mu bitwa h'umuryango w'abarubeni ni Ramoti y'Igaleyadi h'umuryango w'abagadi ni Gorani y'Ibashani h'umuryango w'abamanase iyo niyo midugudu yakubitiwe abisiraheli bose n'umunyamahanga wese ubasuhukiyemo kugira ngo wishe umuntu wese atabyitumye azahungireyo ye kwicwa n'umuhozi kugeza ubwo azahagarara imbere y'iteraniro ni ukuvuga ngo hari uwagira impanuka akica umuntu atabigendereye hari n'uwamwica yabigambiriye no mu mategeko asanzwe y'igihugu ngira ngo ni ingingo eshatu zishingirwaho ariko imwe yitwa intention babanza kureba niba uwo muntu yarabifite mu mugambi niba babanje gutongana akaza kugenda akamuteganya bitandukanye n'umuntu gukubisa urushyi wahindukira bigutunguye umuhoro wari ufite ukawumukubita uyu nguyu yatandukanye n'uwagiye kumutega atandukanye n'uwamushukashutse ati mperekeza yagera imbere akamwica biratandukanye aha rero barimo kurengera uwo muntu byabayeho atabigendereye noneho Imana irababwira ngo bakate imidugudu iharirwe iyo guhungirwamo abo hakuno ya Yorodani bakatu uwo mudugudu umurongo wa 7 mwawumvise ko bitoranyirije Kadeshi y'Igaliraya abo hakuri ya Yorodani nabo bitoranyirize Yeriko bashaka ahantu umuntu azajya ahungira kugira ngo ugize ibyo byago atagibwaho aticwa bitunguranye atarashyitswe imbere y'amategeko ntabwo icyo cyaha yabaga kibabariwe yabaga azashyitswe imbere y'iteraniro ririmo n'umutambyi akamuca urubanza ariko ngo azagaruka mu mudugudu yahunze ari uko uwo mutambyi azabatakiriho bisobanuye iki natwe uyu munsi twahawe Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu ubundi twa ibyaha byacu byari byo kutwicisha ariko ubu ntitugipfuye kuko Kristo yatubambiwe ku musaraba iyo tuje ku musaraba tubabarirwa gukiranirwa kwacu kose ndabatera umwete rero nimuze kuri Yesu niho hari imbabazi niho dushirira ubwoba bwo kuzashya muri wa muriro w'iteka niho duhererwa ibyiringiro n'ubugingo busaza aho niho dukirira Abisiraheli bagombaga kurarama bakareba inzoka kugira ngo bashire urupfu rw'ubusabo n'uburyo bwinshi abantu bagombaga gukira abigihe cya Nowa bagombaga gufatanya nawe kubaza inkuge ndetse imvura yagwa bakayijyanamo nawe abo uyu munsi tugomba guhanga amaso mu saraba tukiringira Kristo tukihana ibyaha byacu ubwo buntu bukatugirira umumaro rero Imana dufashe uwo ni wo mudugudu wacu uyu munsi wo guhungiramo nimuze duhunge reka dusenge muremyi w'ijuru n'isi tuguhaye icyubahiro kubw'imirimo yawe myiza ushimwe kandi rwose uhimbazwe iteka ryose tugushimiye ijambo ryawe turasenze ngo Mana rikize imitima yacu jye na bene data dufatanyije kuryumva ritugirire umumaro kandi ziduhindure tube ibyaremwe bishya ni mu izina rya Yesu sabye niringiye amen.